Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo yo mu Ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Muri icyo gihe Yesu abwira rubanda n'abigishwa be ati, abigisha amategeko n'abafarisayi bicaye ku ntebe ya Musa, nuko rero nimukore kandi mukurikize ibyo bababwira cyose, ariko ntimukigane imigenzereze yabo, kuko bavuga kandi ntibakore. Bahambira imitwaro iremereye bakayikorera abantu, ariko bo bakanga kuyikozaho n'urutoki. Muri byose bakorera kugira ngo abantu bababone. Nicyo gituma barushanwa gutwara ku kuboko no ku gahanga udupapuro twanditseho amategeko, n'inshunda z'imyambaro yabo bakazigira ndende. Bakunda ibyicaro bya mbere aho batumiwe n'intebe za mbere mu masengero. Bagakunda kuramukirizwa ku karubanda no kumva abantu babita mwigisha. Mwebweho rero ntimugatume babita mwigisha, kuko umwigisha wanyu ari umwe gusa, mwese mukaba abavandimwe. Ku isi ntimukagire uwo mwita umubyeyi wanyu, kuko mufite umubyeyi gusa, Imana Data uri mu ijuru. Ntimukemere ko babita abayobozi, kuko mufite umuyobozi umwe gusa, ari we Kristo. Umukuru muri mwe azabe umugaragu wanyu. Uzikuza wese azacishwa bugufi, naho uzicisha bugufi azakuzwa. Iyo ni Ivanjiri ntagatifu.